uyu munsi ku murongo wa telefone turaza kuba turi kumwe n'umwe muri bo, umwe mu bagize amanota meza mu buryo butunguranye Gatare Imran Nshimimana yari ari hagati mu kibuga ari mu bakalmye situation muri equipe nationale nyamara muri Lyon Sport harimo uburyo ataherukaga gukina muri match ebyiri ziheruka nyamara mu ikipe y'igihugu kitwara neza ubwo n'icyiciro kimwe nabitwa Basugira Ernest mu ikipe za muri club zabo bitagenda neza ariko muri club muri equipe nationale bikagenda neza. Turasukuganira kuri ibyo byose muri iki kiganiro mugiye kandi tuza kuba tuganira ku myiteguro y'umukino Lyon Sport igomba gukinamo n'ikipe ya Bugesera Football Club mu buryo buri confirmé jana ku ijana umukino uzaba ku isaha y'isaha 12 ku uyu wa kabiri ku itariki 22 tukaba turuze kugarwa ku buryo bw'imyiteguro ariko tunagaruka nanone kuri icyo nakwita nka nk'ubwumvikane buke bwari bwavutse hagati ya Ferwafa na Bugesera. Bugesera itarumva gukuntu umukino wimuwe ushyizwe saa 12 aho kuba saa 9 ku isaha yari iteganyijwe. Byose turaza kubigarukaho cyane cyane ture mu nako byavugiye mu nama yabaye kuwa gatanu gahuza ikipe ya Rayon Sport ya Bugesera ndetse n'ikipe ya Ferwafa bikarangira umwanzuro n'ubundi icyemezo kigumyeho cyo gukina umukino isaha 12 ku munsi w'ejo kwa kabiri kuri Stade Regional. Aha ngira ngo rero MK Cardio yaje ari igisubizo ku bintu byinshi cyane, igisubizo ku ikipe ya Rayon Sport dore ko bareye twihaye intego yo kuyubakira stade Gikundiro Stadium. Tujye tuvuga yuko nibura abadukomoka bazavuga bati mu gihe ba data bari bariho bubatse Rayon Sport banayisigira igikorwa remezo kizaramba kizatuma ubuzima bwa Rayon Sport buramba kurushaho, nta handi rero byanyuretse gutunga ikarita ya MK Card ku bafite ibinyabiziga cyangwa se no kuri bagenzi banyu babifite mwajya kunywesha mukajya kuri station ya Mogas ndetse mwajya kwifata neza mukajya muri La Paris Hotel mwaba mufite urugendo mukajya muri Ritco. Ibyo byose rero ni bizagenda bifasha ikipe ya Rayon Sport kugira ngo ya ndwara cyangwa se ya mvugo yo ya ntaho nikora irangire. Ntago Rayon Sport izakomeza kwitwa ntaho nikora idufite, ni twebwe banyirayo, ni twebwe rero tugomba kuyitekereza, ni twebwe tugomba kuyitunga, nta urebye undi kujisho, twese dushyize hamwe ndabizi neza yuko byashoboka kandi ahari ubushake n'ubushobozi buraza. Twese rero twita biri gahunda ya MK Card maze duterwe ishema n'insinzi ya Rayon Sport wa mugani n'isitara nabwo ugira isoni kubera ko wayitereranye. Icyo ni ikintu twagombye kwemeranywaho nk'abareyo tukabigira intego tukabigira intero, umuntu wese utaragira MK Card akaba yumva ko agifite ikipe ideni. Ubwo ni MK Card iribuze kugufasha kugura produit uzimaze kuba nyinshi kuko harimo services za hoteli zo ni nyinshi, harimo piscine, sauna, massage, ibyo kunywa, ibyo kurya, ibyumba icyo bita logement n'ibindi bitandukanye biba muri hoteli. Ushobora kugura ibikomoka kuri petrol, essence na mazutu, kuri gazoil na mogas nkuko twabibabwiraga. Uhaniyongereho kugabanyirizwa ibiciro kuri transport muri Ritco buses by'umwihariko nk'uwabitegura urugendo rujyana Nyagatare kuri match ya Sunrise kwa gatandatu, Ritco ziriteguye kubatwara neza cyane kandi mukagabanyirizwa ibiciro mukanatera inkunga ikipe. Nababwiye ko ikipe y'igihugu Rwanda abantu bayikunda cyane kurusha ibindi bintu byo kurusha amaclub kuko nyine iburi insinzi ariko iramutse itsinze kabiri gatatu abafana aba Rayon Sport na baperi bariteranye bagafana ikipe cyane niho niho wumvira ko nyine haza mbona bankunda match. Ndimo kubona wa mwana w'umukobwa muri aperi yitwa ngo iki abitwa ba nyiragasazi bafatanyije bunze ubumwe bamenye ko ari abakeba. Nta muntu utakunda ikipe nationale gusa rimwe na rimwe iyo resulta zibuze ni kimwe no muri club ahantu nabonye muri Rayon Sport nabwo rimwe na rimwe bajya bivumbura iyo Rayon Sport dafite resulta nziza ariko bo nibura umutima nama uranga ukagaruka bakamenya yuko insinzi zitaboneka batabaye hafi y'ikipe. Ngira ngo urimo kugerageza kubona umwe muri abo bakinnyi bari muri ikipe nationale nuza kumufatisha hari ubona amaze no kubona ku murongo wa telefone. Ndi kumwe na Amran Nshimimana, ni umwe mu bakinnyi b'ikipe ya Rayon Sport ariko bari no mu ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi, bakoze aya mateka yo kwikarifiye mu gikombe cya CHAN ku nshuro ya kane, ku nshuro ya gatatu bikurikiranya, ari no mu bagiye kuyikina noneho ku yindi nshuro kuko 2016 yari ari mu bagenderwaho muri CHAN yabereye mu Rwanda. Amran Nshimimana, waramutse neza.
Aramutse neza nka. Turi mu kiganiro Rayon Time tuganiraho tuganira ku makuru ya Rayon Sport ahava akagera. Ubu ngo turacyari mu byishimo by'uko u Rwanda rwabonye qualification ya CHAN 2022 izabera mu gihugu cya Cameroon. Amran uri mu bagize uruhare ijana ku ijana mu guhesha u Rwanda itike kubera ko wakinye iminota yose uko yakabaye yombi haba wabereye muri Ethiopia n'uwabereye i Kigali. Umuntu yavuga ati ni imikino yabagendekeye gute cyane ko yari imikino hari itaraboroheye. Makoze cyane izi mace byo zisaba ikintu cyo kwitanga cyane. Imikino yadusabaga gushyira hamwe twashyiraga hamwe by'umutoza dusabaga tukabivugira aho ngaho tukavuga ati turuhuka ari uko mace irangiye nitwite ku ubwo kipe imikino y'ikipe ntitutwarwe tubage mu pozisiyo neza ndetse bidadusabaga ingufu nyinshi bikadusaba umutima ukumva ko turimo gukorera abanyarwanda kandi tugomba kubikora. Yajyaga tubwira ati tugomba kubikora niryo jambo yajyaga avuga ati twaratsinzwe cyane uvite igice cy'Amavubi cy'uko natwe icyizere. Rero ni match zadusabaga ingufu nyinshi zadukomereye ariko tu umugabo arangiza inshingano yihaye. Amurane mwakinaga n'ikipe ishobora kuba kuri ball possession iri muzambere muri Afurika kitwa gupasa pasanya udupira twinshi mwagiye gukina nayo mubizi no muri match ntago byatunguranye n'ubundi niko bakina. Umutoza yabasabaga gukina gute kuko bisa nkaho byari bigoye gukina n'ikipe ikina gutyo? Cyane ni byiza burya kuba ufite abatoza bakurikiranye imikino y'iyo ekipe n'ekipe buriya ikina isaba yuko utarangara gato isaba uko udatwarwa n'ira mikinire yabo ukuntu bakina ni ekipe ifite possession n'abakinnyi birundira hagati ari abakinnyi nka batandatu remye mukisanga muri nk'abakinnyi babiri gusa bikabasaba yuko habaho ikintu cyo kutava muri position yabo kuko bo bakinira mu migongo yanyu abataka bakaza bakaza bose mbese abakinnyi bose bari hagati sasa bigusaba yuko bigusaba kwanza umutima kuko habamo kunanirwa habamo bakuvana muri process mu mwanya urimo bakagukuramo. Iyo rero ubaye umukinnyi utari mukuru uvamo ukurikiye uburyohe bw'ukuntu gutangatanga pasi bakajya bashyira mugongo sasa kuko cyatubwira ati mube compact kandi mugire umutima wo kwihangana kuko murahura n'akazi. Yari yatubwira ati murahura n'akazi atariko ndiko buno kagiyo tubona tujye imbere twege barabavuye mu pozisiyo yabo dukore contre attack ndabizi mu mipira imwe ibiri itatu murahana n'ikintu niko byatugendekera kareza. Muri match retour hari ama action imwe abira tatu ubona ko mugenzi wawe mukina no muri club Kimenyi Yves yitwayemo neza cyane gukora save mu gice cya mbere ku mupira wari ukuweho na Emmanuel Imanishimwe Mangwende umupira uragenda ujya hafi muri 90 arasimbuka umupira gutera bipfunza ukuraho. Ni umunyezamu wavuga hiki muri iyi match retour cyane ko ari nayo yakinnye. Kimenyi urabona yuko kizere kikiheje cyane no umusore watinyutse amaze kuzamuka ku rwego nifuza buri cyo nifuza ku munyezamu wese aragifite. Umunyezamu uzi gukina ibita gukina uzi gukinisha amaguru umunyezamu ufite mbese azamutse mu gihe gito ushobora kumubarira nk'umaze gukina nk'imikino nka 30 meki arashobora kuba ari kubera icyizere iyo mubona hariya mba numva nta kibazo n'abandi bose ariko amaze kuzaba mu rwego rwiza yadufashije cyane ari souple aratinyuka agira communication iri hejuru nziza idufasha no gutanguka ndetse n'umunyezamu uri mubona hariya nawe uba wumva nta kibazo ufite niyo bagucaho araza kumfasha nta kibazo. Amurane mwamaze gusezerera Ethiopia amaso hanzwe muri Cameroon mu kwezi kwa mbere mwari batandatu ba Rayon Sport hari ukuntu nzi ko munaganira hagati yanyu umubare wabo ushobora kwiyongera? Cyane ntago bisaba gukora uzitwara neza Imana ikamufasha azasubirayo natwe ntago tuvuga ati twagejeje kipe hariya ngo tugende turyame hoya ahubwo ni motivasiyo ikwereka yuko akazi kagihari kuko hariya burya tujya twitiranya uramfashije no kuvuga gutyo tujya twitiranya ama match izi match dukina zinaha
zina izingo wahuye na ni wahuye ni yahe yakuciwe yahe ni mache zigufuka ukumva yuko wakinye mache ukumva ko wakinye mache yahagije ariko cyuti yange iyo kinye mache international ni bwo tuvuga ati kumbe ndo mukini cyangwa ntabaraye mu umva bya cyangwa ndacyafite ibyo kwiga byinshi cyangwa ukabona ko gifite wenda nibyo kwiga byinshi mu gihe ukinye match nk'iyi iyo ukinye match niyo nina n'abura kinye match ngo yivemo ugumva utaza kugira umuntu ngo bite nta match wakina ere cyo nasaba n'abagenza yatu turi kumwe n'abandi bose kadukora aka kazi iyi shampiyona yagenda ikagushuka ukakina match ukumva nyine Imran nakinye match ya gicumbi neza nakinye match ya kirehe neza urugero ukumva ko ariko uzahura n'umukinnyi uvuye muri Libya uvuye muri Algeria ukatituza Libya nusaha gukora cyane kuzamura ibintu byose muri football byose kujya turongeye twisange hariya Imana idufashe uko twariyo n'abandi bagenzi bacu bo muri Rayon Sports n'abandi mu makipe twe tuzahure hariya turi ku rwego rw'ejo turi kwihitira ngo njye ndimo Imran hoya kuko nakinye match hoya aho bimba n'abindi kuri 90% ya capacity gukina match ya Ethiopia nka cyane ko ngo nkakina na China Tanzania nzabe ndi ku yindi level ku buryo abo tuzahura nabo bazambone ku rwego rwabo icyo navuga ni uko nihagire uzajya yica bavuge ngo yakinye match ishiza hano ngo bavuge ngo ndi mino ya urwego rwa match international ruba ruri hejuru cyane ku buryo urangiza match ukumva no kubwira mugenzi wa tibiti mu gihe yina ushobora no kuryama saa cyenda ukaza ugakina match nta kibazo bigusaba rero patient no ugakora ku giti cyawe utitaye imyitozo ikipe ku buryo isaha n'isaha bagutunga kubwira ati ngwino ukine ikipe international ngwino ukine match ya competition ya international ntugwe hasi kuko ari abantu nk'urugero match ya Ethiopia nawe wayihebye ushobora kwibaza ati iyi match koko ko tutigeze twibonaho mu mwaka wose twarebye match idafite Amrani muvuye muri camp y'équipe nationale mugiye kugaruka muri myitozo ya Rayon Sports mwarakoze ku munsi wejo n'uyu munsi murakora ku munsi wejo n'indi match ya Bugesera Football Club iyo rythme muvanye muri équipe nationale ibyo ubwo bushobozi muvanye muri équipe nationale muri match internationale yari igoye cyane ya match urangiza no gusuhuza umugore wawe ugeze mu rugo bikakugoroka genda uryama biraza kubafasha muri match ya championnat muri bukurikizeho cyangwa uyu munaniro ko afecta resulta za Rayon Sports kumunsi wejo na Rayon Sports ni ekipe nini ni ekipe ifite abakinnyi beza ni ekipe iyi champion iba igomba kuba ifite abakinnyi bose bari capable nanjye nari nagize akabazo k'umugongo wa gato ndimo ndabyitaho ngo ndebe nimba namera neza kuko namaranye ikibazo cy'umugongo iminsi nyine mbere ya match ndimo ndivuza neza ndebe ko bishobotse nagaragara ariko ahatari uyu hari uyu ahatari uyu kuko Rayon Sports yasigaye yitoza neza twakurikiranaga amakuru Rayon Sports ni ekipe ihora iri kuri standard yo gutsinda match nubwo bitaba neza ariko ni ekipe nziza ifite abakinnyi beza haba abasigaye bose ni beza haba ni national ni beza ndumva bita nta mpamvu byavamo yo kuvuga ngo Rayon Sports itakaze match kubera ko aba bakinnyi bavuye mu national aho yahubwo n'urwego rwiza rwo kuza kongera bwa bushobozi ukabwongera muri ekipe ya Rayon Sports ibishaka itsinze buri gihe kugira ngo nawe urabizi Rayon Sports ntiwayibwira ngo ari muri national ugomba kuba uri kuri top urakoze cyane Imran urakoze cyane ku kiganiro kirambuye uduhaye murakoze cyane Imurani ni igitangaza afite maturite yasubiza neza cyane cyane ari gusobanura arasobanura neza cyane arakana vuza ati rero urura kugenda ukavuga ngo wakinya n'ikipe yahangaha ugayitsinda ni byiza ugataha wikubita mu wikomanga mu gatuza kumbi hari ibintu byinshi ugikeneye kwiga wa muntu we ati Ethiopia ushobora kujya mu kibuga utuzi ijana ku ijana utari 100% ikagusebya ariko n'ubundi habuze gatungo idusebye rero
aho bita pasa mukiye aho kugira ngo bare number of touches ku mupira wabara ibirometero birukanse mu kibuga kipe Ethiopia ariko buriya bigenda bite kuko bahindura abatoza ibyo byo byose n'abakinyi barahinduka ariko se kuki iriya culture yawe yo guherekanya dupira nk'iya Barcelona n'ibijya bihinduka wagira ngo buri mu maraso yawe ni kipe itsindwa igitego kuko nta pressure iriho nta pressure nabo babize abantu buriya ari somo nabonyemo izomo nabonyemo nuko igitego baragitegura ngabo igitego baragitegura bo rero ba Ethiopia babazi ko bashobora kubaka umupira wabo kuva ku munyezamu wabo bakarinda bagera ku munyezamu wa kadivese bagiherekanya umupira babazi rero ko anytime igitego kiraza kuboneka nawe ibintu byo kudegaja ari nabyo njye mbonaho amakosa cyane cyane ku makrebu ina ndetse n'amavubi iyo udegaje umupira abatreneri babizi bakubwira yuko ubutakaje ku kigereranyo cya 50% amahirwe ni 50% kugera kuri mugenzi wawe andi 50% umupira wajya kuri adversaire udafite umupira ntushobora gutsinda igitego niyo mpamvu bakubwira yuko ukwiye gukora uko ushoboye kose umupira ukaba ufite inshuro nyinshi zishoboka aho niho utazatsindwa igitego kerekana ukitsinda aho rero uzanatsinda igitego kuko ntushobora gutsinda igitego umupira utari wowe atari wowe ufite nawe rero twebwe hari ibyo bakoraga kimenye agafata umupira akawudegaja arashakisha yenda arashakisha aragira ngo arebe ko umupira wagera nko kuri Jabel Jabel nta bigango afite umupira bakajya muri duel bakabara umutwaye bakubaka pya bakagera mu izamu ryacu trafasilma ku buryo rero ngize amahirwe yo kuganira na Mashami sindi umutoza ariko ni ikintu maze kubona gitera ibibazo kuko n'abatoza bo ku rwego rwo hejuru barabikubwira ko kudegaja umupira ari amakosa kubera ko yudegaje ubutakaje kugera nk'ya 50% so bravo rero yabaye indwanyi hari hagati cyane kuko we na sefu kuko bugukena n'abagabo ba Ethiopia ukina hagati mu by'ukuri ni intambara kwa mugari na coach yari yababwiye yuko baza guhura n'akazi bahuye nako ariko bakitwaramo neza bravo ku bakinnyi bose b'Amavubi bravo ku banyarwanda bose muri rusange ikindi kintu nagarutse ku ikipe ya Rayon Sports avuze ati Rayon Sports ni ikipe nkuru ni ikipe nini ni ikipe utapfa gukangisha ngo wari muri ekipe nasiyonali ngo urumvunaniwe icya mbere ibyo ntabwo bibabwira kugira ati niko kazi wahisemo icya kabiri niba utari tayari dufite abandi bashobora kugusimbura bivuze yuko nka Imran ufite akabazo k'umugongo ntabwo byaba ari igitangaza ejo ugiye kunduka abana bazanyamo Mirafa nawe umaze iminsi yitwara neza cyane Mirafa tunashishikariza kurushaho gukora cyane atazashukwana za match zo mu Rwanda nawe mushaka ari mu ikipe y'igihugu Amavubi kandi abifitiye ubushobozi ahubwo nakore cyane ko yajyaga nayihamagarwamo akore cyane nawe turamushaka mu ikipe y'igihugu Amavubi ni kimwe nabo baradu barutanga namwe dushimishwa no kuba muhamagarwa muri ikipe y'igihugu ariko tuzishima kurushaho uko mwabanjemo tuzishima kurushaho uko mwafatishije nkajya mbona raduhari kuri kabiri aga challenginga Umborenga tukaba tubizi yuko Umborenga afite akazi ko kugira ngo abanzemo kandi radu ahari ni kimwe nuko tubyifuriza rutanga turamwifuriza gukomeza gukora umupira arawuzi cyane experience amaze kuyigira nawe rero bizadushimisha kurushaho kubahamagarwa n'iby'agaciro haba kuri we haba kuri Rayon Sports ariko bizadushimisha kurushaho umunsi tuzabona rutanga ari urimo kubanza mo hariya inyuma ku ruhande rw'ibumoso yeyo ngibyo rero ibya ekipe nasiyonali y'u Rwanda ubwo ni nako twari dukomojeho tuzanishima kurushaho nitubona umubare w'abakinnyi b'ikipe ya Rayon Sports wiyongera kuko bigaragaza ko performance ya ekipe irimo igenda izamuka muri Shan Cameroon mu kwezi kwa mbere mu mwaka utaha. Reka tuve kuri iyi match ya ekipe nasiyonali yabaye mu mpera z'iki cyumweru ahubwo twerekeze ku yandi makuru avugwa muri Rayon Sports ku by'umwihariko umukino ku munsi w'ejo twari turukomojeho tubaza Amran Nshimiyimana imyiteguro uko bayikora n'aho bayigeze nibyo twavugaga tuti ku munsi w'ejo bakoze imyitozo umutoza Martinez Espinoza yifuje kugira icyo avugisha itangazamakuru nyuma y'imyitozo ya none ni imyitozo uyu munsi iteganyijwe ku isaha y'isaa 9 zuzuye abakunzi ba Rayon Sports basabwe kujya kwereka abakinnyi babo kuba bashyigikiye kandi biteguye kwitabira umukino uzaba uzahuza Rayon Sports na Bugesera. Hari uburyo iyo mwitabira imyitozo bishyiriye ku gituta abakinnyi bakabona ko bagomba gukora byanze bikunze. Imyitozo rero yo ku munsi w'ejo yakozwe abakinnyi bavuye mu kipe y'igihugu abatarakinnye harimo abo ba Rutanga na ba Herve Rugwiro bahise bakora imyitozo na bagenzi babo abakinnye nka Bayiranze Jean Claude Kimenyi na Amran bo ntabwo bakora imyitozo na bagenzi babo
muri rusange ni ibyo ngibyo umuntu yavuga kuri iyo myiteguro ariko bidapfa bidapfuka bidasubirwaho match risa 12 match risa 12 akaba ari umwanzuro waje gufatwa mu nama yahuje impande eshatu zarebwaga ni n'uyu mukino harimo federation nyine cyarimo ry'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa harimo ikipe ya Rayon Sport zakira uwo mukino akaba mo rero ni ikipe ya Bugesera izaba yasuye ikipe ya Rayon Sport nikubitiyo umukino wari warapanzwe isaha 9 gukinirwa Kigali kuri stade Regional Nyamirambo isaha 9 nkuko match za championnat ubu ngo zisigaye zitangira isaha 9 ariko nyuma ikipe ya Rayon Sport iza kwegera Ferwafa yisaba yuko bayemereka zakina isaha 12 cyane cyane kugira ngo abakunzi bayo babone umwanya wo kuzareba uwo mukino cyane cyane ko kwa kabiri bari umunsi w'akazi ibyo rero bihombye cyane cyane amakipe nka Rayon Sport ubundi atunzwe n'abafana ngira ngo Ferwafa yashyize mu gaciro isanga koko abanyamuryango bayo ikwiye kujya bafasha bakabona aho bakura mikoro simbona inyungu Ferwafa yabifite mu gihe ikipe ya Rayon Sport yabikinnye kwa kabiri urumva ni mu mibyizi kandi gakina ku manywa nta muntu n'umuhari ibyo ni byo uzajya kumva amakipe yananiwe guhemba amakipe mwaragenda asezera muri shampiyona nkuko bimaze iminsi bigenda mu gihugu cya Kenya ntabwo twifuza kugeraho rero Ferwafa tunashimira cyane kuba yarashyize mu gaciro ikareba ko ikemera ko ubusabe bwa Rayon Sport buhabwa agaciro umukino rero yandika yemera uwo mukino kuzaba saa 12 ntibije za kuri Bugesera itinda gacibwa ibere ntabwo dushaka gukina sako ese Bugesera bikugendekeye bite Bugesera itereka da ite twebwe tuva kure abafana bacu bava bazaruhuha ngo na miro ntabwo bazaho babona ko bari mu kintu saa 12 ngo batahe ibintu byinshi cyane ndetse baranarahira rwose nigeze kumva umwe mu bayobozi bayo abivuga shemetse yuko batazakina uwo mukino uko byagenda kose ko nta kizabakura kwizima ko nudashyirwa saa 9 bazemera bagaterwa mpaga ariko ngira ngo iyo nama yaje kuba babereka ibyiza byo kumvikana ibyiza byo gufashanya Bugesera ubundi Rayon Sport bisabye uyu munsi nawe ubutaha uzabisaba kandi ubisaba nawe tukabona biri mu nyungu zawe mu nyungu z'umupira w'amaguru tuzabiguha kandi si ubwa mbere nawe urabizi ko bigeze nabo kuza gusaba guhuza gukinira i Kigali Ferwafa kabemerera atari ikibuga cyayo ntibyabaye muri shampiyona byarabaye ahubwo banazamuye n'amasaha bazamura n'amasaha Rayon Sport ubwo yakinye nayo ubushize kuri stade ya Kigali bakinye saa 12 match yari saa 9 n'igice ibyo byari kugira ngo borohereze Bugesera kubona amafaranga kugira ngo babone amafaranga kandi barayabonye ntabwo rero ntekereza yuko noneho byari kuba ubusabe bw'abandi baza gukina Bugesera ngo noneho Bugesera abariyo ibyiyopozaho ubwo yari ifite uko ibibona ariko ukiza nuko habaye inama impande zombi uko ari eshatu zikumvikane ko biri mu nyungu z'umupira w'amaguru umukino rero uzaba kwa kabiri ejo guhera isaha 12 z'umugoroba dushimira cyane ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa rikomeje kujya rifata ibyemezo ubona ko biri mu nzira zo kubaka umupira w'amaguru inzira zifasha abanyamuryango inzira zitaryanisha abanyamuryango zidatera amashyari mu banyamuryango bravo rero ku buyobozi bwa Ferwafa nanone ariko tunashimira na Bugesera kuba yarumvise noneho ukuri ikemera kuva ku izima ikemera yuko mugenzi wayo ubusabe bwe bwumvikana kandi uko nayo ubutaha nigira ikisaba kiri mu nyungu z'umupira w'amaguru nayo izagihabwa bravo rero ku mpande zombi uko ari eshatu zashoboye kwicarana nk'abantu b'abagabo bagafata icyemezo kitagize uwo kibangamiye ikindi ntabwo nge arwema yuko ngo abafana ba Bugesera bava kure nari kubiha agaciro kuko ntabwo yumva wowe ago nayo bakora yuko aba Rayon Sport bo bashobora kuba bava no muri Congo aba Rayon Sport bo bava hose hirye no hino mu gihugu araho kuruhuha si ntekereza yuko Bugesera harusha Rayon Sport abafana nta bushakashatsi nabikoreye ariko uko maze kubona Rayon Sport nta hantu na hamwe ndagera ngo nsange ikipe runaka iharusha abafana nushaka kuzambwira tujye mu kigo cya gisirikare ni Bugesera rero nushaka kuzambwira tujye mu kigo cya gisirikare uzahasanga abafana ba Sport baruta wapere ejo twahuriye muri police aba police barimo batubwiye ati ni ikipe yacu nawe se ntitwari kumwe twibwira bati yego nibyo iyi ni ikipe y'akazi nayo turayikunda atari ko ku mutima haba hari yo reyo wa muntu we so ntabwo ntekereza rero yuko iyo yari kuba ararwa ima ikomeye kuko niba ku ruhuha ari kure hari kuba kure kuri Bugesera hakaba no kubona na kure kuri Rayon Sport kindi uramutambeshye hano inyamata na nyame distance irimo inganite ku buryo wambwira yuko biribuze gutera ikibazo ku match y'imu ntabwo nimo kubibonamo ikibazo ngira ngo nabyo basha
mwashoboye kumva ku munama yabaye kwa gatanu ikindi nicyo twadukombojeho niba Bugesera wibukaga wari kuba waributse yuko nawe wabisabye kuza gukinira Kigali kandi nabwo Rayon Sports yabikwemereye itagoranye mu kintu kirwa saa 12 z'umugoroba waruteganyijwe ku manywa ntabwo rero Rayon Sports yavuze ngo bafana bacu barusizi se baratahabate cyangwa bafana bacu bigoma baratahabate kugira ngo rakwiye kujya haza n'ikintu cya flexibility simbona ko byagombye kuba byaratumye n'inama y'agataraganya nanone yongera guterana n'ibintu byagombye kuba byararangiye nta mpamvu yo guterana amagambo anyway nta kibazo ikiza nuko icyavuyemo gifasha impande uko areshatu ziri positive tukiri kuri iyi match hari ibiciro byamaze gusohoka Jean Lambert Gatare reka ngira abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports ko uyu ari wo mukino wa mbere Rayon Sports giye gukina muri uyu mwaka w'imikino giye kwakira niwe iteze nyuma y'amezi angahe ashize amezi me kuko Rayon Sports yari imaze kuva championnat yarangira kuri match ya Marine yabere kuri Stade National Amahoro Remera nta match ya competition y'imbere mu gihugu yigeze ituma Rayon Sports bona amafaranga amafaranga bivuze iki rero bivuze yuko ahangaha hariho tubera intingingwa bimwe tubabwira buri munsi ahangaha niho dukwiriye gushyira inyungu za Rayon Sports imbere dutekereza yuko niba Ferwafa yaravuze ati turabize Rayon Sports nta handi kura mu bafana bawe none tuguhaye amahirwe yo gukina saa 12 kugira ngo abafana bawe baze nyamuneka ntibazatubaze bati ko mwasabye isaha ngo muze muri benshi none mukamwaje muri bakeye ndabize ko muri intingingwa ndabize neza ko muzaza ariko nuwagira impamvu imeze gute rwose azasindagire abandi bamusindagize ukore ku rubyaro ukore ku bavandimwe aho muri hose za Ruhango aho muri za Nyanza aho muri za Rubavu aho muri za Rusizi aho muri za Kirehe iyo ngiye aho muri za Rusuma aho muri za Nyagatare aho muri za Ruhuha mwese ejo tuzahure kuri Stade Regional Inyamirambo insinzi yo irankomanga nkurikije ukuntu muri ekipe harimo ritime harimo kompetisiyo hagati y'abakinnyi ubungubu kugeza ubungubu n'abakinnyi bari barwaye baragarutse ndashaka kuvuga Samuel Nyugariro ndetse na Fabrice Mugeni bose barahari zaba gusa shuwa y'umutoza kureba uwo akinisha ariko navuga yuko ubungubu umwuka ni mwiza cyane ariko nta kirarane bafitiwe ni ibintu byiza cyane rero ko ubuyobozi buriho tunabonera ko kubushima cyane kuba buba hafi ya ekipe kandi ibikorwa birigaragaza ibikorwa birivugira bizakomereza aho ngaho dufite rwose icyizere yuko mu gihe gito cyane kiri imbere ikipe ya Rayon Sports izaba ari ikipe ibaho kiprofesionel ikipe ifite aho ikura ikipe iyobowe neza ikipe ifite abakinnyi beza ikipe ifite umutoza mwiza ikipe ihorana insinzi ku munsi w'ejo rero Jean ibiciro byamaze gusohoka niyo mpamvu kuba hitezwe umubare munini w'abafana ibintu byatumye habamo impinduka mu biciro byo kwinjira kandi abakozi b'ikipe ya Rayon Sports ntabwo bakomwa mu nkokora nabyo